Bakunzi bacu mwiriwe, uyu ni umwanya w'ikinamico Gororoka. Ubuze urakanga akabuto ngo ugiye kuvuza induru. Oya shereka mvuze induru nu. Yawe ngaho yifuze nakubwira iki mu by'ukuri? Ubwo uravuza induru ndiro gutabara aha ngaha. Abantu bose bagiye mu muganda, urabizi ko none umunsi w'umuganda nafunze kugira ngo nge ngire igikorwa ngeraho. Rega nanjye nagutanzeho ibyanjye, naho ugomba kunyishyura. Oya sheri ndavuze induru nu. Oya rega wowe wikwita ku ibyo no kuvuza induru, ubwo banza ubyemere byumve yuko ibyo urimo bifite impamvu runaka. Rega turakundana nawe urabizi uri sheri wanjye. Ibyo kubangura uravuza induru rero ahubwo we byumve tugiye gute dukora igikorwa vuba vuba mureke weekend ujye gusubira mu masomo ufite amadevoir. Ese shereke nta kibazo. Ese shereke. Sawa mva ahubwo. Ese shereke ubwo nunera inda. Uteye neza we, uteye neza no kuri urabona. Wimbeshya ntera neza si. So bireba. Umva nabaho ninjye nibwo nabona umukobwa mu by'ukuri mwiza. Ahubwo umva nkubwire. Ubu ngubu nyuma y'ibi ngibi ngiye kugutuza neza, ngiye kukubeshaho neza, nzajya nguha buri kimwe cyose wumva wifuza, sibyo? Ibi byo kuvanga inda none rusasa ninamuha nguteye inda, urabona reba n'urunuka ryanjye, sibyo? Ntabwo nta kintu kimwe uzaburamo, sibyo? Nta kintu kimwe uzabura aha ngaha, amafaranga uzakina azajya guhereza, kandi njyewe umwana na nyina ngomba kubitaho, ntabwo ndi nka twa dusore twiyonga ku ishuri tujya tugutereta, sibyo? Mayi, mwiriwe. Mwiriwe. Si umunsi noneho kutashye kare byagenze bite? Ari ndambe kuguma hariya ariko ndumva Mayira ariko ntukanteke. Asugushekejwe n'iki? Hega imyaka tubanye ndayizi. Ahubwo mbwira ngo kukabari barakurambiye kuko uyu munsi wabuze amafaranga yo gusengera. Ariko dati mu kukabari barandambiwe se wageze umenya ko bandambiwe? Ibyo tubyihorera mugabo mwiza, ahubwo hari icyo nashaka kukwisabira. Ngaho mbwira numve. Nyine uyu munsi nashaka kugusaba ngo tuze kujyana mu kagoroba k'ababyeyi. Ariko noneho mu kagoroba k'ababyeyi njyewe njye kumva ari amatiku yanyu n'amaganya, ntaho ngiye. Sindakubwiye ko akagoroba k'ababyeyi ari amatiku n'amaganya, ko ari ahantu ababyeyi bicara bagakemura ibibazo. Ubu njyewe Mayiro urandebye ubona nkwiye kujya kwicara mu bagore ngo numve amatiku yanyu, kandi kwihagararaho kwawe niko kuzagukoraho. Ndabyanze wijyane. None se Mayi ibyo tubireke, niba wanze kujya mu kagoroba k'ababyeyi kumuna igihe cyo kwishyura mituweli kigeze nkaba mbona ntacyo wibwira bite? Nutwo nazigamye ngo nzakongerere tujye kugura mituweli, uratunya kukajya kutunywera, amaherezo urabona araya. Ariko dati uyu munsi bakuntumye. Sinde wakuntumye. Menye uyu munsi bakuntumye. Kindi babwiye ko ni mituweli se kuva twabana nitumaranye imyaka 25 wari wambona njye narwaye. Erega niyo utarwara ejo ushobora kurwara cyangwa nkarwara cyangwa umukobwa wacu nade akarwara. Njyewe Mayira umunsi narwaye cyangwa wowe warwaye nzakuvuza. Erega ntago ari ngombwa ngo turware, hari abandi baba barwa. Impamvu babise ubwisungane mu kwivuza se niyi ni ukugira ngo undi muntu narwara bafate kuri ya mafaranga bamuvuze bitamuhenze. None se ugiye kuvuga ko njya gufasha imbabare? Njyewe aba Jean Paul dusangira se umuntu ntaza aho nywera njye njya kumufasha, ntayo ntanze. Reka nkubwire Mayi, hari ibintu witiranya. Ubu rero ibintu bigomba kuzahinduka. Nakwihoreye imyaka myinshi, nakwihanganiye kenshi, ariko ibintu bigomba guhinduka. Ngo iki? Wumva ubugabo ari uburebure, wumva ubugabo ari ibyo bigango byawe, wumva ubugabo ese abo witwa ngo ni abagabo musangira ba Jean Paul. Hari uwari wazana na rasiyo hano muri uru rugo. Bashimishwa nuko dativa ajya mu Misiri ya rubanda akazana amafaranga ukajya gusengera ba Jean Paul. Hari uwo nzi muri uru rugo, iyo twagize ikibazo hari udutabara. None ushaka kungira inganzwa? Reka nkubwire Mayi, uyu munsi Musindi yarenze akarwa, ndaje nkwereke. Ndama tugiye kunywa icupa rimwe duhite dutaha, sibyo? Okay. Muri ubwo buryo rero buriya Ndamage njyewe n'umugore wanjye iyo tugiye gukora ikintu turabanza tukacyumvikanaho neza. Muri ubwo buryo rero buriya ya televiziyo ntabwo nyiguze kuko hari ibindi bintu byari bikenewe. Uretse uvuze ntabwo ya televiziyo nyiguze. Ako gate ntabivuga n'ubwangura inzoga. Ariko mbona warabaye imbwa. Ako ndamango ndi imbwa ngewe. Imbwa ubu. Uri imbwa nyine. Ndi imbwa nese. Umva, kubona tuvugana teze ko ugiye kwigura, twamara kubivugana tukabyemeza, tugasezerana ko ugiye gushaka amafaranga ukayanzanira, gute wagiye ukabiganza umugore wawe ukaza wivuguruje no kubera iki? Akoreka nkubwire ndama. Kuba umugore wanjye ngewe yabona ko ikintu ngiye gukora mu rugo kidakenewe, akanyebura niho hera uvuga ko ndi imbwa. Uri imbwa pe. Gute se? Umugore gute akuvuguruza? Gute umugore akuvuguruza ubundi nkawe? Umuntu w'umugabo. Kandi reka nkubwire ndama. Abagabo nkamwe ndabamenyereye. Musigaye mubona ingo zibaniye neza ngo nenzara ati nibiki nibiki. Umva, ahubwo umugore yarahindura. Buretse. Nudahindura iyo myumvire yawe. Ngiye mbona nahane zakugeza. Ahubwo yaragutekeye ahubwo. Yaragutekeye rwose. Yagwaye inzaratsi zimwe zireza. Inzaratsi se gute? Uburingane n'ubwuzuzanye se nibyo muhindura muvuga ngo ni inzaratsi. Mubona abantu bibaniye neza ngo yararozwe. Muhuhwisa muhuhwisa. Ya baba. Nabivuga. Ibikise. Umugore yabwo yarakuroza ahubwo wowe. Abo kwandamage mwiriwe. Mwiriwe abo kwandamage. Mwiriwe neza. Yego. Amakuru yanyu. Ni meza. Ababyeyi se barahari? Urabashakira amahoro? Ndabashakira amahoro zo nta kibazo. Oya, nabahari. Ntabahari? Ntacyo wenda ubwo mpagusanze. Nitwa Hirana. Nkaba nshinzwe ibintu bya mituweli muri uyu murenge. Hanyuma nkaba narinje kugira ngo ndebe yuko umuryango wanyu ushobora kuba waratanze mituweli. None se kamwibareze, nusanga tutarazishyuye uragira ngo uzitwishyurire? Wenda ubwo bushobozi ntabwo nabugira bwo kubishyura mituweli, ariko biri mu nshingano zanjye kugira ngo nkore ubukangurambaga kugira ngo buri wese yumve yuko agomba gutanga mituweli, kuko nibwo buzima bwacu n'ubuzima bwacu buri. Kuko iyo watanze mituweli mu by'ukuri iyo ugiye kwivuza baguca amafaranga makeya, mu gihe utayitanze baguca amafaranga menshi. Ayo mafaranga menshi baguciye wakaba uyakoresha ibindi bintu bizakugirira inyungu. Noneho mbashije kumirwa. None se reka nkubaze, ninde wakubwiye ko ngiye nahera ndi nyir'urugo ku buryo uza kumbwira ibyo ngibyo bya mituweli? Urasirwa na Murengezi, mpora mbabuza. Reka nkwereke, reka nze mpamagare kuri polisi baze babafate. 07 kanombe kayifata, reka numve. Alo? Alo? Ni kuri polisi? Nari mbonye abasore babiri aha ngaha muri ya karitsiye yo kwa Buzakera bari gufata ku biyobyabwenge. Nagira ngo muhagere. Mani Murenge, sha uriya muntu tumajije kwica mani, uratugwa amahoro mani, nibira irabo mani. Oya mani we byihorere. Nubundi uriya muntu yari kadage mani, uriya ntagira gikurikirana. Kandi kaka mani, rega nta n'umuntu waturaburiza mani, ubundi dage nta n'ikintu yanatubwira mani. Nese mani, wowe kubise icyuma. Yashakaga kuturya boro yacu. Bure zacu subwo urumva azagenda gutyo, reka reka uriya yarakwiriye no gupfa, wowe ntubigireho ikibazo. Nubundi rega mani, nubundi ziriya bore mani ziba zatuvunnye, nta kuntu umuntu yaza atwibwiraho biriya ngo twebwe ngiye tureka kumukuraho biriya. Ugomba kuhita dusoza fast man. Reba hirya no hino, nta muntu uri kubona. Man, hirya no hino nagira imbo nawe yona. Ko ndabona ari umwana ufute, arazunguza. Ni Munyana. Ndabona ari Munyana. Munyana, bimeze bite se? Murenge mbabarira ndakwiyamye. Wizu nankora kora aho uri murantukira urumogi. Umva wallahi iki cyangwa kuncuba kivuze. Yo Munyana, uri boro. Si. Mani Murenge. Siko mise nibuka mani ko ejo bundi yanciye amazi umuti kumura nkumva nahita mucira mu ntoki. Ako sinka umva mani mukubita n'ibiki, umva shiramo n'imigera ahubwo mani uwo muntu je umva nakuntu kangize nagucira ngewe ubu. Kama vipi se mani? Shani sawa kabisa. Se mani, kuko ejo naze kwishura harutse gufata twa note koko. Shani mfata note se shaho neza ngeze bazanyinaniye warangiza ukavuga ngo njye gufata note zawe. Kama uretse gato. Iki se kandi? Reba ruguru mbega umukobwa mwiza remo umukobwa uri guca kuri block ya ruguru. Umuzungu ntwaza igare. Padiri asigaye akubita Bibiliya n'inkoni ye hasi ngo kubera umukobwa mwiza igitangaza umubonyemo ni ikihe? Ariko se kamukama njye ndakwiyamye no kuntu. Urabona njye ndi padiri. None wa mukobwa uteye nk'igitunguru koko. Umukobwa si mwiza. Nyine uriya mukobwa ni mwiza ntago nabivuga wenda ngo ni ibintu birenze, gusa ngewe ku bwanjye afite inenge imwe kandi kazi. Ese Mukama, inenge ubona kuri uriya mukobwa ni iyihe koko? Ega buriya kuba ngiye maze umwaka uriya mukobwa atambuka atanamvugisha nayo ni inenge. Ba ukuri koko ngo Kamukama uri ikintu uri. We ntabwo ari ukwikina sha, usibye se Munyana wanciye amazi ari we njya gutereta ugasanga atangiye kuzana utundi tugambo. Gabanya amagambo yawe tugende tujye kurya, ndakuzi tujye kurya. Twigendere da. Akazuba umeze ute se? Iminsi myinshi sha usigaye ukeye. Aha niko wambereye nawe nta mikerere sha, iminsi yari ibaye myinshi ariko sha ni ukubera akazi. Kagira inkuru rero usigaye ufite akazi se? Ubwo se rero bwa mbere ubyemeye ngo usigaye ufite akazi nyine sha, kuva natsindwa tronkome nahise nigira mu myuga nyine y'agahe gato, nsigaye mfite ifuru ikora imigati. Sheri wanjye ndumva usigaye umeze neza. Ndashirwe subize ko kinkunda sheri, uracyankunda ayo mahirwe se? Sha ubwo se urumva byabura? Ni ukuri uri umukobwa mwiza udafite icyo abaye, useka neza, ahubwo ngero ngwemo manze numva ukuntu ari nta soni ngo ntaki nta soni ufite wowe. Isuri kumanuye ikuvana iwanyu ko nta mvura yaguye ikakushyitsa hano iyo yivuye kandi. Uvuze ngo iki? Uvuze ngo iki? Nta soni. Umva rero nkubwire wa gakobwa we, njyewe Nadia uzaperereza ubaze neza, nta muntu ujya ugira gute, nta muntu ujya unyinjirira uko abonye. Urabona ukuntu uri kwigira imbere y'umukunzi wanjye nta soni. Umva wa gakobwa we Nadia, we nta naho nkuzi, we nta naho nkuzi, ahubwo mva imbere ntaragukomagura. Urabona ngo uranyishyura ibyishimo ndimo ndarota cyangwa ni wowe ubivuze? Ni wowe ubivuze cyangwa? No, ntabwo bishoboka, ntabwo bishoboka. Urabona bishoboka. 1 2 3 reka gisuke neza itaza kumeneka. Ariko mwana iyi kanyanga nta nubwo ifunguye. Wallahi ni nimero ya mbere. Murenge wowe ntugire ikibazo. Ubundi ngewe reka mbanze gusobanurira itereka izo kanyanga neza. Utu tubure nanjye buretse mbe nitonze kongera kudukata hano. Menetse waba uduhombeje. Oya ntabwo byabaho. None ngere reka mbanze mubwire. Ririnya zo turazifite, umva ntugire ikibazo mwana. Ariko reka ngubwire mwana, wallahi izi nyanga ziradusibye imituku. Fata hano nkwereke. Urumva ukuntu twe tugiye kuzipanga. Kandi biraba ari umuti. Urumva kandi urabizi ngiye ko muri iyi business nta mikino njyagira mwana. Ni we pushayo original. Genda urabizi. Ndafata. Wa munyeshuri rero, uriya munyeshuri hariya ni umuja murabizi. Ugiye kumujyanira amabure, amabure ni 170 n'ayabaze. Umva wamushoneshe. Namubwiye fast arabizi. Urumva aya mabure ni 170. Banza wumve tuza. Urumva urayamujyanira, twavuganye ko muraza guhurira hariya inyuma y'ikigo, ugahita uzimuhereza nawe ugahita zijyana ku bandi bajama bari mu mashuri. Hariya ku mashuri? Hariya ndani neza. Hamwe ubushize mutware. Hanyuma nanjye urumva izi kanyanga uri kubona ngaho utu dukuru tu ni 80. Urumva turimo kanyanga nizere ko zuzuye neza kandi umva ni icyotsi gusa. Urumva ngiye kuzijyana cya gisaza gicuruza mu isantere bita Pimake. Urumva kingure polisi akomurenge akomurenge nakubwiye ngo mani kuri business nakubwiye ko nta mikino. Njyewe reka nkubwire. 1 2 Vuga numve ntikivugwa.